Ruriya ni uruganda rukora izi karoti zimeze umuhondo n'ibijumba byaduka. Mbega uburyohe, mbega uburyohe we! Muri Amerika barahinga, ndakurahiye, bareza, bareza. Mu Rwanda bakushaye uruganda rwiza, ese twagira ngo ni za shokora z'i Burayi. Ambaye inka rero, nsigaye nirwa ku kabari, nataha umugore akanyuzamo ibishyi 5 ku munsi, ndakurahiye. Usigaye zankubise urushyi nkagira ngo ni bomboni bari guturikiza uruzweramvuba, ndakurahiye. Muri iyi minsi ra ko nabonye ibyana by'i Kigali ari ibidage, ugasanga icyana kiri konka mama wacyo ngo ni amata y'inka, usanga ababyeyi bari kwirirwa bikamura mu gikombe, ndakurahiye. Abandi bana b'i Kigali nabo bafite naje izenganye nk'iza tungurusumu, kandi umenya ko tungurusumu bayiteka. Muri Amerika rero narabibagiwe ngo barya amadegede mwamihirimbiri. Mwambwiye ko muri Amerika nta myumbati ihaba. Imyumbati yarahageze, ibirayi byareze, nta kintu cyabuze. Izina cyari mushya muri Amerika, Kigali nta kanyanga zihaba. Nanjye mu Burusiya rero narumye. Uburusiya nagiye nsanga indege barazitoragura. Mva mwamihirimbiri, mwambwiye ngo muri Amerika nta myumbati ibayo. Iyi ni ibiki mvuye guhamwa mabyina muri Amerika? Rero nuko ugasanga biriya byana nk'iki ngiki ubundi kiba cyavuye mukura icyo cyana byanyu mu nzira, tubahe banyu. Bacu, nk'uko mubibona, uno munsi twasuye umwana wigana ka kagabo bita ngo ni ka kajwi kabiciye bigacika kuri TikTok ndetse no ku mbuga nkoranyambaga. Uyu mwana rero mubona aracyari muto, reka atangire abibwira. Witwa ngo iki? Yitwa Ndagijimana Farasi. Ndagije inde? Ndagijimana Farasi. None se Ndagije Imana, ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 15. Ndapfuye. None Ndagije Imana François, ukunda ka kajwi? Kakajwi ndamukunda cyane. Ka kajwi umukundira iki? Kunda ibyo akora, bisetsa byiza. None se shawo, ka kajwi urabona turaziranye cyane. Ka kajwi aba mu gihugu bita Amerika. Amerika urahazi? Ni igihugu cya hehe? Cyo muri Afurika cyangwa cyo muri Amerika? Muri Amerika. Umurwa mukuru wa Amerika bawita ngo iki? Yaminiye nka ka kajwi. Urawibagiwe? Cyangwa wavutse uwo mujyi utabaho? Okay, reka tubyihorere. Ngaho gira ikintu numa kuri ka kajwi, kuko njya ngerageza kubonana nawe inshuro nyinshi zishoboka. Gira icyo unuma kuri ka kajwi. Kakajwi rero ni ukumubwira rero akazaza kunsura muri iyi minsi rero. Urabona mvuye guhaha muri Amerika rero, nta kanyanga zihaba, nta n'akantu, nta akaryoha. Muri make, ka kajwi azakuzanira iki muri Amerika? Muri Amerika rwose yanzanzanira shokora. Urakoze cyane. Ndamukubwirira ka kajwi, sibyo? Nta rwose, muri Amerika buriya turemera. Sawa sawa. Ubwo tuzagaruka kugusura nzanye na ka kajwi, sibyo? Yes cyane. Sawa.